ariko umugusi yitwa Bunyakanuma keza kaje kavuye Vatikani kazanye ubutumwa bwiza maze gatumwa iwacu Rwanda kuri musenyeri wacu kati humura mwana wanjye we tanwe no kugusiga amavuta Nasenguye n'inkoni y'ubusumba nk'uremera ishyo Ushumba mwiza mwiza abana bawe tuje kugushagara Tukwifurije ibitaga mwiza mwiza bitazi imizunguba Uzarame
chane niwe umenya byose na mbere yuko bibaho niwe waye kiriziya y'amategeko akubiye mu ijambo ryuje neza yawe niwe wagennye kuba mu ntangiriro ko hazaba ubwoko bw'intungane zivuka kuri Aburahamu niwe washyizeho abatware n'abasaserdoti kandi niwaterana ingoro yawe ntagatifu ngo ibe idafite abambari bayo maze kuva isi yaremwa wizizwa n'ibisingizo uhabwa nabo witoreye none rero nyagasani sendereza intore yawe ububasha bugukomokaho usakazeho n'ugenga abayobozi uwo wahaye Yesu Kristo umwana wawe ukunda cyane nawe akamuha intumwa ntagatifu zashinze kiliziya mu turere twose tw'isi maze hose hahinduka ingoro yawe ntagatifu n'izina ryawe rirubahwa kandi risingizwa ubudahwema dawe umenya imitima y'abantu uyu mugaragu wawe watoreye ubwepiskopi umwe kumenya kuragira ubushyo bwawe butagatifu atabukenesha kandi akora n'umurava umurimo w'ubusaserdoti bukuru muhaye akugaragire ijoro n'amanywa maze ajya ahora akugusha neza kandi agusoreza amaturo ya kiliziya ntagatifu uhimbaga zikomoka kuri uwo mutagatifu zikwiriye umusaserdoti mukuru agira ububasha bwo gukiza ibyaha uko wabitegetse agabe imirimo mitagatifu uko ubishaka kandi abohore ingoyi zose nk'uko wabihereye intumwa ububasha ubugwaneza bwe n'umutima we usukuye bije bituma umwishimira igihe agutura igitambo gifite impumuro nziza ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu we uguheshe ikuzo n'ububasha n'icyubahiro hamwe na Roho Mutagatifu muri kiliziya ntagatifu n'iteka ryose.